Amen, haleluya. Nongeye ndabashuje, mwaramutse neza. Yesu nashimwe cyane. Umwami nyir'ibihe abahira, abaho umugisha. Iki gitondo kidasanzwe, kandi nongeye gushimira abantu bazirikanye uyu munsi ko ari umunsi wanjye w'amavuko, nubwo njye ntabyibukaga, ariko mwabinyibukije. Nongeye nibutse ko Uwiteka Imana nyongera iminsi yo kurama. Reka mumfashe tuyihereze icyubahiro, tuyikomere n'amashyi rwose. Kandi ndabashimiye cyane, Imana ibaha umugisha. Nicaye hariya narakomeje gutekereza ko ubundi nakagombye kuba iki gihe ntariho, bitewe n'ibyo umuntu aba yaranyuzemo byinshi, ariko Imana yaranzigamye. Haleluya, haleluya. Uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe. Iteka ryose duhora tuvuga ngo: "Mwami, turi hano, dutume, ntuma ngira icyo mbwira ubwoko bwawe, kandi icyo ushaka aba aricyo mvuga." Ubu mwese uko muri hano, buri muntu wese Imana izi icyo yifuza. Imana izi ikintu wifuza, Imana izi ibyo ukeneye ubu, irakurebera n'ejo hazaza. Icyo uyu munsi yateguye rero, ntugire ngo yagikoze giturumbuka, ntabwo byayitunguye, ahubwo muri gahunda zayo uhereye kera n'uyu munsi turawugeraho, yari uwo kugukorera ibyo igiye kugukorera uyu munsi. Amen. Reka mbasetse rero, natangaye cyane. Ejo nibwo natekereje, ntekereza nk'abantu, ntekereza ibintu, ntekereza uko numva nabwira abantu ko nakomeza abera b'Imana, ahubwo n'abakobwa beza Imana yihamagariye kandi yaraze igihugu, ari iki ndetse n'icyo mu ijuru. Ariko Umwuka w'Imana arambwira ngo: "Genda, uyu munsi ndashaka ko muvuge ngo: 'Uyu munsi ndashaka ko uhesha umugisha itorero, ubahesha umugisha, ndashaka kubaha umugisha.'" Haleluya! Naje kubahesha umugisha nk'uko nategetswe. Bwira abanyaza ngo itegura kwakira umugisha w'Imana. Haleluya! Ngo ugende ubaheshe umugisha yampaye. Ni ibyo se? Ati: "Nibyo, Uwiteka, ni inganzamarumbo kandi namaramaje ndabikora." Bwira abanyaza ngo Imana yamaramaje kuguha umugisha kandi ntukurwa n'iminsi n'ibihe. Haleluya, haleluya! Ubu abantu barimo baravuga bati: "Reka, ibintu byakomeye. Umuhora muzi rwose bawufunze, bawufunguye, umunsi babyemeye, ibintu byazamutse." Rero reka nkubwire, Umwami nyir'ibihe yavuze ngo mbaheshe umugisha, ubundi ibindi byose izi nzira. Kandi ntabwo ndi buheshe umugisha mwebwe muri aha gusa, ndahesha umugisha n'igihugu cy'u Rwanda, ndahesha umugisha n'isi yose mu izina rya Yesu, kuko Bibiliya iratubwira ngo icyo muzahambira mu isi n'ijuru, n'icyo muzahambura ijuru rizagihambura. Ariko nabwiwe ngo mwebwe muri aharata, mwebwe Imana yampaye uyu munsi ngo mbaheshe umugisha. Mbariza umugizi ngo: "Witeguye kwakira umugisha w'Imana?" Kandi ibi bintu bivuzwe mu buryo bw'imbaraga nke, ariko iyi Imana igiye gukora ibyayo no gusohoza ibyo ivuze, ibikoresha imbaraga nyinshi cyane. Mu mugisha Imana igiye gutanga, igiye kuguhamagara amazima kwanza. Ntidukibwire mugenzi ngo ntacyo kibaye, humura, umugisha w'uyu munsi urakwambika ubuzima buzira umuze. Tujya turirimba bumwe bakagira ngo wenda hari ni ibintu by'ibipapirano. Ninde waje imbere yawe wa Mana we, agataha atakubonye wa Mana nzima? Ninde waje imbere yawe arwaye cyane, agataha utamukijije wa Mana ikiza? Haleluya! Ndakugira ngo uyu munsi nawe ucike umugisha, ndaguhesha umugisha, ube umugisha, uheshe n'abandi umugisha. Ibintu by'Imana ni uruhererekane. Hareruya, hareruya, hareruya! Imana ishimwe cyane. Ntabwo ndibuze gutinda rero, ndawubahesha nk'uko nabitegetswe. Yamaye, hareruya! Maze nanjye mfite umugisha. Shimira Imana Nyagasani ikimpagaritse nkabangejeje aya magingo. Hareruya! Dushimira Imana Nyagasani kiduhagaritse tukaba tugejeje aya magingo. Yaba umusaza cyangwa umukecuru, yishyigikiriza akabando, agacinya akadiho, agashimira abakiri bato, agasabira abakiri bato kugera aho nawe ageze. Turabifuriza kugeza ku myaka tugezemo. Hareruya! Nanjye imbere yanjye hariyo abandi bivuze bati: "Rugamba kamu kamu tebuka muri za 89, 70, 630." Kera abantu bajyaga barama bakagira imyaka 900, ariko nk'ubu bizanye mwabyemera? Oya, mushingiye ku ki se? Mbwira mugenzi ngo Imana iguhe ikongera iminsi yo kurama. Basi dusome ijambo ry'Imana. Ninde turi bufatikanye? Pastor Asumuta. Yego, Imana ihe umugisha. Dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cyo Kubara, ibice 6, imirongo igera kuri ine cyangwa itanu, uhereye kuri 22 ugeze kuri 27. Haleluya! Reka dusome mu izina rya Yesu. Kubara ibice 6, umurongo wa 22 tugere kuri 27. Tugeze kuri 27. Reka dusome mu izina rya Yesu. Uwiteka abwira Mose ati: "Bwira Aroni n'abana be uti uko aba ari ko mujya muhesha Abisirayeli umugisha, muti: Uwiteka aguhe umugisha kurinde, Uwiteka akumurikishirize mu maso he akugirire neza, Uwiteka akurebe neza, Uwiteka aguha amahoro. Uko aba ari ko bashyirisha izina ryanjye ku Bisirayeli, nanjye nzabaha umugisha. Amen." Nanjye nzabaha umugisha. Amen. Dukomere Imana amashyi mu izina rya Yesu. Mbarahiye kuri k'Uwiteka Umwami Nyiringabo, ntabwo ndi bujye worosije y'iby'Imana yampaye kubaha. Nabahawe kugira ngo mbaheshe umugisha, kandi mwakire umugisha Imana igiye kubaha muri iki gitondo. Haleluya! Mwuka w'Imana yansanze, arambwira ngo muri aya magambo harimo umugisha w'uburyo bwose mugiye kwakira. Ni umugisha w'uburyo butanu. Bwira mugenzi ngo twavuye mu buryo bumwe twagiye mu bundi. Haleluya, haleluya! Twavuye mu bwiza twagiye mu bundi. Imana igiye kukwagurira imbago muri ubu buryo rero. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngo Uwiteka abwira Mose uko abatambyi bazahesha umugisha ubwoko bwe. Nanjye ngiye kubahesha umugisha wa gitambyi, nuko nategetswe. Mufite uwa kibyeyi, ntazi aho mwawuherewe, biterwa n'aho umuntu yanyuze n'aho yavukiye. Ariko nzi neza ko n'Imana ijya kukurema, haleluya, yari izi ko hari ibihe uzanyuramo, hari ahamanuka n'ahazamuka n'ahanyerera, ariko igihe kikagera Imana ikazagushyira ahaterereye, ikakunamura ukunamuka, amahanga yose akakubona. Muvuge ngo amina cyane. Haleluya! Ntabwo twari tuzi ko mu gihe nk'iki na Ramu ntabwo yari abizi ko azahagarara akavuga ngo Yesu ni umwami, kandi yaravukiye kwa Haji. Rero reka mbabwire, hari ibintu Imana ikora tukabifata nayo twumva byagombaga kuba. Oya, hari ibintu bigomba kuba bitewe n'Imana ibishaka, hakaba n'iby'Imana ikora bitewe natwe uko twitwaye. Amen, haleluya! Uyu munsi rero nta myitwarire y'umuntu Imana ishaka, nta n'igihagararo kiri ikange. Yo ubwayo yagambiriye kuduha umugisha kandi irawuduha. Nanjye nategetswe kubahesha umugisha kandi yarangije kubaha. Tera haleluya! Yabirangije, yeje gusoza umugambi w'Imana, kandi nje kugutangariza iby'Imana yagambiriye kugukorera. Aha kantu ko mwakumvise? Bwira mugenzi uti: "Ndimo ndiyumvamo umugisha n'ubundi." Haleluya, haleluya. Si kubw'amaboko, si kubw'imbaraga, si bwo gukiranuka, si imirimo twakoze, ni ubuntu bw'Imana butangaje. Iki gitondo tugiye guhabwa umugisha uburyo butanu. Dusome ijambo ry'Imana hariya muri 6 nyine. Twatangiye tuvuga ngo Uwiteka aguhe umugisha. Uyu ni umugisha ugiye guturuka mu kanwa k'umutambyi. Nshima Imana ko yandobanuye mu gihe nk'iki kugira ngo mbe umutambyi uhagarara imbere, mbaheshe umugisha nk'uko Imana ibishaka. Nicyo cyatumye ngeze amagingo. Haleluya. Bamwe barimo bavuga ngo joyeux anniversaire, babaze ko buriya bishop afite imyaka ingahera. Si ubundi wampa ingahe? 80 ni ingahe? 60 ni ingahe? Ni 5. Umva rega mwese ntayo mwamenya, Imana niyiyizi. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Hari igihe bigeze kuduha n'amarangamuntu, buri muntu wese akamuha itariki ya 1 z'ukwa 1, nyuma tujya kubihinduza. Yesu nashimwe cyane. Bwana Yesu asifiwe sana. Imyaka nanjye nzi niyo nabonye bambwiye, ariko imyaka yanjye izwi n'Imana. Bwana Yesu asifiwe sana, kuko irenze iyo abana b'abantu batekereza. Yabwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema. Urumva se muri gahunda z'Imana itari mfite abantu batarambona? Twe dufeta tumaze kubaho, tumaze kugaragaza mu maso y'abantu, ariko na mbere yari dufite mu bitekerezo byayo. Tuyikomere amashyi Imana yacu. Ariko icyo gitekerezo nkirangije, nkikomeje kugutera amatsiko, ngukomeze ukore ubushakashatsi kuzagenda igihe umenya imyaka yanjye nyakuri. Amen. Bitumye nguha ubwoko bwawe budasinzira. Komeza ushakisha, utakubura bishop afite ingahe. Nimunshakishe. Barashakisha mu mafishi, barashakisha mu nshuti n'abavandimwe, bajya kwa bishop arababwira imyaka agezeho. Yesu nashimwe cyane. Maze ngo itegeko ry'Imana rigera kuri Mose ngo abwira Aroni abati muheshe ubwoko bwanjye, abwira abatambyi ngo muheshe ubwoko bwanjye umugisha, kandi umugisha wo muri ubu buryo. Niyo mpamvu harimo verse zirenga imwe, ni umugisha w'uburyo bunyuranye. Icya mbere avuga ngo Imana ibahe umugisha. Mbariza mugenzi wanjye ngo ubundi umugisha w'Imana uwumva ute? Imana iravuga ngo mugere muheshe umugisha, mu mabwire ngo Imana ibahe umugisha. Nanjye iki gitondo ndaranguruye n'ijwi rirenga rivuga ngo Uwiteka abahe umugisha. Mbahesheje umugisha wa gitambyi uva ku Uwiteka. Nimwakire umugisha w'Imana, nimwakire umugisha w'Imana, nimwakire umugisha w'iburyo n'ibumoso, nimwakire umugisha amajya n'amaza, nimwakire umugisha muboneraho abandi baburiye. Komera Imana amashyi kubw'iryo jambo. Kandi n'ibyo mugerageza gukora byose, n'ibyo mukora byose, Imana ibaha umugisha. Mbahesheje umugisha, nimuhabwe umugisha. Bwira mugenzi wawe ngo akira umugisha w'Imana, mukore mu kiganza akira umugisha w'Imana. Haleluya. Tuvuze umugisha w'Imana twavuga nk'abantu, tukavugaho bikeya. Navuze ngo ibintu ukeneye ubu ngubu njye sinabimenya, ni wowe ubizi, ariko mu bintu Imana iguhaye n'ibyo wifuzaga mu mugisha uhawe nabyo birimo. Byakira ukomera Imana amashyi. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Umugisha w'Imana dufite, Imana yaduhaye n'igihugu. Iki gihugu gihawe umugisha kuko gifite abera b'Imana bari kuvugwaho aya magambo. Uyu mugisha uzongera uze uhinduke umugisha w'igihugu, kuko igihugu gifite abanyamugisha. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ijambo rya mbere rero ni irivuga ngo Uwiteka abahe umugisha, kandi mwamaze kuwuhabwa. Cya kabiri, ntabwo ari umugisha uhungabanywa n'imiyaga n'imiraba. Umugisha muhawe mu buryo bwagutse cyane, bugeze kure cyane, uhereye mu ntekerezo, uhereye mu uko muhagaze, uhereye n'aho muba n'uko mumeze n'ibyo mwifuza. Imana nimara kubaha, Imana ibarinde. Icyabaho umugisha wa vendredi ngo après-midi biyoyoke. Ni Imana ibarinde, ibarinde ni umugisha Imana ibahaye. Komera Imana amashyi. Nategetswe kubahesha umugisha kandi murawuhabwa. Rwanda ahabwa umugisha, abera bahabwa umugisha, basenga bahabwa umugisha, ugira icyo akora cyose nahabwa umugisha muri iki gitondo. Ndabihanuye nk'uko Uwiteka yamaye kubibahesha. Nimwakire umugisha w'Imana bene mando sinika. Witeka barinde. Haleluya. Si uguhabwa umugisha gusa, ahubwo murindanwe nawo. Iguhaye kurama ikurinde ikibi cyatuma ukinduka, cyakuvutsa kurama. Ahubwo iguhe kurama, inakurinde kukurama gusohoza iby'Imana yashatse. Imana iguha umugisha, iguha urubyaro, igaha abahungu n'abakobwa, ariko ubaramiremo ubone ineza y'Imana. Imana iguha akazi ikakurindireho abagucurira imigambi barara amaso bashaka uburyo iyo ntebe yaba iyabo, Uwiteka yirinde. Umugisha w'Imana ni mugari cyane, nimwakire umugisha kandi ibarinde. Ijambo rya kabiri. Ngira mugenzi wacu, duhawe umugisha wa mbere wo guhabwa ibyo twifuza byose, ikadukorera n'ibyo itatubwiye. Icya kabiri, ikanaturinda. Haleluya, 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 haleluya. Yesu nashimwe cyane. Bibiri, ijambo ry'Imana mu Batesalonike ba mbere 5:23 niho havuga ngo: "Mwebwe ubwanyu murindwe n'umwuka wanyu n'ubugingo n'imibiri byose nibirindwe." Imana igiye kurinda umugisha itanze, haleluya, ihereye kuri wowe ubwawe. Igiye guhera kuri wowe yinjire mu muryango mugari w'iwanyu. Vuga ngo amina cyane. Yamaye ndega ndahanura mu buryo bwagutse. Igiye guhera kuri wowe yinjire mu muryango kubw'umugisha Imana iguhaye. Nirangiza yinjire no mu buryo bw'umwuka. Imbaraga zose zirwanya umwuka uturimo, irinde umwuka yaguhaye. Irinde umwuka w'Imana ukurimo. Imana irinde umugambi w'Imana ku buzima bwawe, kugira ngo uzabe itabaza rimurikira abari mu mwijima bose, uhereye mu muryango kugeza no mu Rwanda no mu isi yose. Nimumvugire ngo amina cyane. Imana ibahe umugisha, nawe ubahesha kandi mwangije kuwuhabwa. Icyo nkundira Imana, ndumva umwuka arimo ambwira ngo babwire ngo ntacyo nitayeho, nitaye ku cyo mvuze kugira ngo gisohoze. Imana itanga umugisha ntabwo yita ku bigambo by'abantu, ntabwo yita ku ntekerezo z'abakurarira ijoro n'abakugendeye. Imana igiye kuguha umugisha, igushyire ku musozi mwiza, bavuge ngo ni ukuri yahawe umugisha n'Imana. Tera haleluya. Igiye kukurinda, kurindana umugisha iguhaye. Igiye kuguha umugisha, umugisha nawe urinde, kugira ngo abagome n'abangizi n'abazima babi bajye bawureba kandi banakureba batinye, bavuge ngo Imana ye, Imana ye, Imana yacu, Imana yawe, bavuge ngo Imana ye itatugirira nabi. Haleluya, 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 haleluya. Muri buku urugendo rw'iyimuka Misiri, ngo Abisirayeli banyuze mu nyanja habonetsemo inzira, ngo Abanyagiputa ngo barabakurikira bati turabagarura. Ntibita cyane kuri iyo nzira yabonetse mu buryo budasanzwe, ntabwo bari babyitayeho. Imana nayo ntabwo yitaye ku mbaraga z'Abanyagiputa n'abanyantege nke bari mu Bisiraheli, ahubwo yitaye ku mugambi wayo. Muvuge ngo amina cyane. Ngo noneho ngo abanzi ababisha b'Abisiraheli ngo batangiye kubona amagare yabo arandagurwamo inziga, ngo akururuka biruhanije, ngo baratangira baravuga ngo Imana y'Abisiraheli iratumaze. Haleluya, haleluya. Imbaraga zabonetse hariya zigacogoza imbaraga z'umubisha w'Umwisiraheli, zigiye kumanukira icyakwirukankagaho n'icyakwirukankagamo. Imbaraga z'Imana zigiye kuzicogoza kugira ngo umugisha wawe urame, umugisha wawe ubeho, ibyo Imana igambiriye ibisohoze. Uburinzi bw'Imana bubonetse ku mugisha Imana iguhaye. Ijambo rya gatatu, haleluya, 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 ni ijambo rivuga ngo Uwiteka akumurikishije mu maso he ineza ye, ineza ye narayibonye ababisha bangose. Ubu nagira ngo nkumenyeshe ko umuntu wese uhawe umugisha w'iki gitondo Imana ivuze itanze, nta kindi kigiye gushyiraho inzira y'uwo mugisha, ni ubwiza bw'Uwiteka bumumurikiye, ni ubwiza bw'Uwiteka bukumurikiye. Kubaho kw'Imana ku buzima bwawe, Imana igiye kumurika ahatari inzira ziboneke, igiye kumurika. Muvuge ngo kumurikishirizwa n'Imana, kumurikirwa n'Imana. Imana ikumurikire inzira unyuramo, Imana ikumurikire projet ukora, Imana ikumurikire aho ukomanga, Imana igiye kukumurikira. Humura, ndakumenyesha ko umugisha Imana igiye gutanga itagiye guhera ku mashuri wize. Umugisha Imana igiye guha igihugu cy'u Rwanda ntabwo igiye guhera ku ntwaro z'ibitangaza dufite, si n'abahanga n'abanyabwenge. Imana y'ubwayo igiye kumurika maze buri muntu wese amenye icyo akora, kandi gisoza umugambi w'Imana, gihesha Imana icyubahiro, kikagaruka kikatubera umugisha. Yampaye, ndahanura nk'uko nategetswe guhanura, ndabahesha umugisha w'Imana. Uwiteka bamurikishirize mu maso he, mu maso h'Imana habamurikire, umwijima wose weyurwe nk'igicu cya rukokoma ku mucyo w'Uwiteka. Umwijima uturutse mu muryango, umucyo wo mu ijuru, umucyo w'Uwiteka amurikemo umwijima uhunge. Imbaraga zose z'umwijima uko zangana kose zimenagurwa n'akamuri gato, kandi mu maso h'Uwiteka Imana ntabwo ari akamuri gato, ni umucyo w'isanzure, ni umucyo mwinshi. Hindukira ubwire mugenzi ngo Uwiteka yamuruye igicu cya rukokoma cy'umwijima ku buzima bwawe, kubwo kumurikishirwa n'Uwiteka Imana, kubwo kumurikirwa n'Uwiteka Imana. Basi mubwire mu ijambo rimwe ngo Uwiteka akugabye imbere, agushyiriyeho inzira. Mwijima mwinshi kuwahawe. Imana yaratumurikiye n'igihugu cyacu yarakimurikiye, dukuraho igicu cy'umwijima, irongera itumurikije umucyo wayo, tubone ineza yayo. Muvuge ngo amina cyane. Umugambi wayo urakomeje rero, kandi irahera kuri wowe. Vuga uti irahera kuri njyewe, ije gukora ibintu. Yemwe abari hafi n'abari kure, umucyo ubarasiye ugiye gutuma abantu ahubwo baza aho muri. Ndasubiramo, umucyo Uwiteka Imana ikumurikiye ugiye gutuma abantu bakuzaho. Muvuge ngo amena cyane, kuko Imana yawe y'amahoro y'umucyo igiye kubahamagara baze, abakomeye n'aboroheje baraje, kuko umucyo Uwiteka ukurasiye cyane. Nimwakire umugisha w'Imana. Uwiteka bamurikishije mu maso he, abagirire neza. Yesaya 45:3, hasome twumve. Haleluya, haleluya, oh haleluya. Reka dusome mu izina rya Yesu. Yesaya 45:3. Nzaguha ubutunzi buri mu mwijima. Umva, njye Uwiteka Imana uvuganye namwe muri iki gitondo, Mwuka w'Imana ari kuri njye, niyo mpamvu ndi guhanura nk'uko nategetswe. Kandi ategetswe kubahesha umugisha, kandi yarangije kubaha. Haleluya! Mana ibwira Kuro ngo, subiramo iryo jambo, pasita. Nzaguha ubutunzi buri mu mwijima. Imana mu kumurikira kwayo ku buzima bwawe igiye kuguha ubutunzi buri ahantu hari mu mwijima. Iryo jambo uretse gatoya turyumve neza. Hari ibintu byari ahantu mu mwijima, byari ahantu hatabona. Erega Imana yakugeneye umugisha, niyo mpamvu iri kuwugutangariza muri iki gitondo. Iyo utaza kuba umwana w'umugisha, ntabwo bari kumva aya magambo. Ariko hari umwijima wapfutse, hari umwijima wari uhari, ariko Imana yavuze ngo kubwo kumurika kwayo n'uruhanga rwayo rwiza, kubwo kuguhindukirira ikakumurikira, igiye kukwereka ibintu wari uturanye nabyo utabonaga. Yeee, haleluya! Nzaguha ubutunzi buri ahantu hatabonekaga. Bwira mugenzi ngo umugisha wari ukuri iruhande, ariko kuwubona byari bigoye, ariko igihe cyabyo kirageze. Komeza, pasita. N'ibintu bihishwe ahantu hiherereye. Nanone umva, haleluya, haleluya! Nzaguha ubutunzi. Ariko abantu bakeneye ubutunzi ni bande? Ayayayayaya! Haleluya, haleluya, haleluya! Ninde muntu udakeneye ubutunzi? Mwari muzi ko Uwiteka Imana ari we ufite ifeza n'izahabu mu biganza bye? Ni feza, muvuge ngo amafaranga. Imana igukubita amafaranga, mama we! Haleluya! Iguha amafaranga, iguha ubutunzi pe. Imana iguhaye ubutunzi, niko ivuze. Imana iguhaye umugisha urimo ubu butunzi bwari ahantu buri mu mwijima, bwari mu mwijima, ariko kubw'Uwiteka Imana ikumurikiye urabubonye. Ngo n'ibintu bihishwe, muvuge ngo ibintu. Kandi ibintu byari bihishwe ahantu, muvuge ngo ibintu birahari, muvuge ngo ibintu birahari, n'ahantu biri harahari. Icyari kibuze ni ukuduhuza nabyo gusa, ni ukuhamurika tukahabona, tukahamenya. Niyo mpamvu nababwiye ngo waranditse bihagije, jeroneri wanditse rwose, wapurayinga kenshi, ariko uyu munsi Imana irakwemereye. Ariko abaririmbyi bo muranyumva neza? Sinshaka umuririmbyi usiba repetisiyo nk'imvura yaguye. Uri bwabone ishashi ihuye n'umuriro, uzi ukuntu bimera? Bimera gute? Ishashi ishyize ku muriro bigenda gute? Numvise hari imitima ibaye nk'ishashi ihuye hariya mu baririmbyi. Wa mwana w'umuntu utagira kwizera, wireba mu mateka ya so na nyoko aho wakomotse, reba amateka y'Imana irimo ikubwira umunsi wa none. Waba umwe ugakiza umuryango. Nimwakire umugisha w'Imana. Nahawe kubahesha umugisha yampaye. Haleluya! Shima ko nta abashumba bose bari aha, nta mushumba utega lift. Mwese Imana yabahaye amamodoka yanyu, n'aba bantu Imana yabaha, mubaheshe umugisha wa gitambyi. Murambure ibiganza nanone, bwa kabiri nanone, bwa gatatu nanone. Tera haleluya! Turabahesha umugisha wa gitambyi uyu munsi wa none. Kandi reka nkubwire, hari umugisha utabonye mu minsi yashize, hari uwo utabonaga, hari uwigiye kuguha rero kubw'itegeko ry'umwami muri iki gitondo. Haguruka wakira uwo mugisha. Ta sinema doripa kenema. Kandi nyuma y'iki kintu mugiye kureba ibyo Imana igiye gukora. Haleluya, haleluya! Uwiteka aguha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye. Yewe uretse nawe utarabibonye, na Satani ntiyabibonye. Agiye gutungurwa n'uko Imana iguhuje nabyo, agatungurwa nabyo. Nimumvugire ngo amina. Ariko wari uzi ko hari abantu bagiye gutungurwa? Mwese torero, dore iminsi iraje kane mugiye gutungurana. Abasenza Imana yabo mwihangane, mugiye kwinjira mu bibatunguye. Haleluya, haleluya. Kwizera kwanyu kwarashize ndetse kwaracogoye kubw'iminsi n'ibihe, ariko uyu munsi wa none Imana irababwiye ngo mugiye gutungurwa. Kandi ngo nta kindi gitumye akora ibyo, abikoreye kugira ngo muvuge ngo abikoreye kugira ngo akugirire neza. Yampaye Imana yagambiriye kukugirira neza. Nta washingura akayimba Imana ishyizeho. Umva, ikitarakwishe ntikikikwishe, isoni zitagukoze ntizikigukoze. Haleluya, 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 haleluya. Ikitarakubayeho kubw'ubushake bw'Imana ntikikibaye, nibayiheburire. Imana yambwiye ngo irabahindukiriye, uruhanga rwabo rubajeho. Tema zerema tokarema, Imana irabahindukiriye, uruhanga rwayo ruje ku buzima bwanyu. Igiye kubareba ijisho ryiza, igiye kubanyuranya n'abanyegiputa batagira Imana rurema. Muvuge ngo amina cyane. Ngo yahindukiye abanyegiputa mu nyanja itukura ngo bacikamo igikuba. Reka mbabwire uburyo Imana iduhindukiriye binyuranye n'ibyo Imana yahindukiriye ababisha. Kandi mu ruhande rwacu iduhindukiriye idukiza, mu ruhande rw'ababisha ibahindukiriye bacamo igikuba mu izina ryazo. Haguruka wakire watere, haleluya. Power benima dosenema. Uwo ni umugisha wa gatatu Imana itanze muri iri teraniro, ndetse n'undi wese uzumvira ijwi akaryizera ahawe umugisha n'Imana, kandi Imana irawurinze. Muvuge ngo amina cyane. Uyu mugisha Imana irawurinze. Haleluya, haleluya. Kandi Imana ishyizeho inzira yo ku bwayo, kandi inzira zigiye kuboneka kubw'uruhanga rwiza rw'Imana. Favor y'Imana ibonetse ku buzima bwawe. Ayiwe, Imana ishimwe. Nategetswe kubahesha umugisha kandi murawuhabwa rwose. Mbwirira mugenzi wawe ngo niba wapfuye uranazuka, humura muri iki gitondo. Niba hari ukuntu wahubanganye, humura umunsi Imana irakubaka wongere kubakika, kandi amahanga azaza kureba Imana yawe. Mumvugire ngo amina cyane. Hey, ngo mbaheshe umugisha aho da sinema nditaye. Ijambo rya kane, haleluya. Ngo Uwiteka akurebe neza. Hindukira urebe mugenzi wawe useka, ntugire icyo umubwira, murebe gusa, kandi ugumeyo, nigire ubugukureyo, murebe useka gusa. Reka nze nkubaze, urabona ari bibi cyangwa urabona ari byiza? Noneho uwo ni umuntu, reba rero Imana igiye kukureba neza ikanagusekera. Haleluya! Hari indoro nziza y'Imana igiye kukureba. Imana igiye kukureba neza, igiye kukurebana imbabazi nyinshi, igiye kukurebana urukundo rwinshi. Imana igiye kugutera ibitwenge usekura umenesha. Imana igiye kukureba neza. Imana ikurebe neza, kurebera amaraso y'umwana w'ikinege w'Imana. Imana ikurebere mu isezerano ryayo. Imana ikurebe kuko yakubonye kera utaravuka. Muvuge ngo amina cyane. Kandi uyu munsi isoza ibyayo ku bwawe, cyangwa ibyayo kuri wowe, kugira ngo isoze umugambi wawe. Yongere iguhindukire, yongere ikurebe, ongera uhindukire umurebe, umusekere cyane, mubwire ngo Imana iguhindukirire, Imana igusekere, Imana ikurebe neza. Haleluya! Mu mugisha Imana itanze ugiye kurebwa n'Imana kandi neza. Imana iraguhindukiriye. Mu ijambo rimwe ry'ubuhanuzi, Imana iraguhindukiriye. Iminsi yari ishize wagira ngo yaragiye. Imana irahindukiye, iraje rero. Imana igiye kukureba neza rero. Haleluya, haleluya! Kandi ihindukiye ikareba, imenya byose uko bimeze, ikabitunganya. Haleluya, haleluya, haleluya! Ibikeneye n'ibikwiriye, n'ibigoramye ikabigorora, n'ibicagase ikabyuzuza. Haleluya! Ibikwiriye n'ibikenewe, ibyavuzwe n'ibitavuzwe, byose ikabisohoza. Ikomera amashyi Imana yacu. Mu mugisha Imana itanze muri iki gitondo hari ukurebwa neza n'Imana. Uvuge ngo Imana iturebe neza. Gira gutya kore ku mutima uti Imana iturebe neza. Ayiwe! Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Niyo mpamvu umuntu warebanye n'Imana amaso ku maso ntabwo wamukanga, nta n'icyamukanga cyakumanywa na nijoro. Nta jwi ribi, nta mugambi mubi, nta nama, nta n'imigambi byabasha guhindura umugambi. Imana urebana nayo, warayiboneye, uyibona ikubona, ninde waguhangara? Muvuge ngo muri uku kurebwa n'Imana harimo n'ubudahangarwa kw'Imana ku buzima bwacu. Ijambo rya gatanu, haleluya, ni ijambo rivuga ngo aguha amahoro. Reka mbabwire, uretse n'abantu n'udusimba dukeneye amahoro, n'urushishi rukeneye amahoro. Urushishi muraruzi? Urushishi rw'umukara munsi y'igitare cy'umukara mu ijoro ry'umukara narwo irarubona, rukeneye amahoro y'uwaruremye. Imana iravuze ngo torero, bahungu bakobwa b'Imana, nimuhabwe amahoro. Imana ibahaye amahoro. Batambye, murambure ibiganza duheshe itorero umugisha. Mugire amahoro, mugire amahoro, mwongere mugire amahoro y'Imana. Igihugu cy'u Rwanda gira amahoro. Depende sana itanze amahoro, ninde wabasha ku, ninde wavuyanga, ninde washyiramo kirogoya? Hindukira ubwire ngo Imana iguhaye amahoro, genda amahoro. Ninde watera amahane yatanze amahoro se? Muvuge ngo ninde? Hari uhari se? Muvuge ngo ntawe. Imana itanze amahoro. Mu mugisha Imana iduhaye, iduhayemo n'amahoro, kandi nta n'uzatera amahane, bose irabemeza kandi bake. Yesu nashimwe. Ubu rero umugisha Imana itanze ibahaye ubutunzi, kandi ubutunzi burimo amahoro. Bene da, reka bamenere ibanga, abafite amafaranga menshi si bo ba nyir'amahoro. Ndabeshe? Yamaye. Abafite ibifaranga byinshi, ibihugu by'ibihanganye, ubu Trump ntari gusinzira. Abari kureba Trump yataye umutwe. Haleluya! Ni ukuri nta mahoro afite, nubwo ari perezida wa Amerika, na Amerika yose yayagayaza, nta mahoro afite. Ariko Imana iyo itanze ubutunzi ikanaburinda, itanga n'amahoro ukabirya neza. Mu cyubahiro Imana iguhaye, iguhayemo n'amahoro. Amaye. Aya mahoro agiye kwinjira muri wa mugisha wabanje wose. Mwinjire cyane, murushaho kugenda cyane, muri abanyamwuka ndabazi. Mwumve uyu mugisha Imana itanze, ntabwo iwutanze ngo iwarinde nabo gusa, ariko nyine ibarinde mubigire, ariko murari mudasinziriye. Oya, mugiye gusinzira mwizigure, muvuge ngo amina cyane, kuko Imana itanze amahoro muri uwo mugisha Imana ibahaye. Mwami, mbahesheje umugisha nk'uko wabishakaga. Kandi ubahaye amahoro kuko urayatanze. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngufite ijambo rivuga ngo ntihongeye kugira ubwoba. Bwira mugenzi ngo ntagire ikigutera ubwoba, cyaba icya kumanywa na nijoro, cyaba icy'ubuzima uhagazemo n'uburyo urimo utekereza ngo ejo hawe. Ntiwongere kugira ubwoba. Upfa kuba wumvise ijwi ry'ubuhanuzi, kandi uyu mugisha uhawe n'Uwiteka Imana. Imana ishyizeho uburyo n'inzira, Imana ishyizeho uburyo n'inzira, kuko iguhindukiriye kandi mu maso hayo harakumurikiye. Vuga ngo amine cyane. Ese wari uzi ko nawe ugiye kuba umucyo uvira abandi? Kuko Imana iguhindukira igakumurika, nawe ugiye kumurika. Biri kure cyane, byakirwe n'ubasha kubyakira, ariko mbifurije kubyakira mwese mu izina rya Yesu. Mwakire umugisha w'Imana, mwakire amahoro y'Imana. Turi hano rero abatambyi mu cyimbo cya Kirisito. Somera Luka, somera Luka. Ibintu bigira iyo biva. Haleluya. 24, ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka, ibice 24, uhereye ku murongo wa 50. Haleluya. Luka ibice 24, duhere ku murongo wa 50. Yego. Dusome mu izina rya Yesu. Abajyana hanze, abageza i Betaniya, arambura amaboko hejuru, abaha umugisha. Soma, banza usome titre kugira ngo bumve impamvu zabyo. Yesu ajya mu ijuru. Yesu agiye gusubira mu ijuru. Haleluya. Ntabwo yadusize atyo, hari ikintu yasize akoze. Muvuge ngo amina cyane. Haleluya. Kandi twebwe abatambyi turiho mu cyimbo cya Kirisito. Muvuge ngo amina cyane. Agiye kujya mu ijuru abigenza atyo rero. Ongera usome. Yesu ajya mu ijuru, abajyana hanze, abageza i Betaniya, arambura amaboko hejuru, abaha umugisha. Abaha umugisha. Usome umurongo, komeza. Akibaha umugisha, atandukanywa nabo, ajyanwa mu ijuru. Nabo baramuramya, basubirana i Yerusalemu umunezero mwinshi, baguma mu rusengero iteka bashima Imana. Amen. Yesu nashimwe cyane. Ngo Yesu ajya kujya mu ijuru, ngo arabasohokana. Muvuge ngo amina cyane. Uyu munsi agusohokana, agukure mu kazu k'abadayimoni, agakure mu mwijima, agusohokane, agusohora aho hantu, agira icyo akuvugaho, agira icyo agukoraho, icyo akuvuzaho kigukorerweho, kandi icyo agiye gukora kigiye kuba icy'ibihe n'ibihe. Muvuge ngo amina cyane. Arabasohokana, ngo arangije abagejeje hanze gato, abagejeje hehe hehe. Haleluya. Maze ngo arangije abaramburiraho amaboko, abasabira iki? Umugisha. Arangije arazamuka. Ngo ako kanya akimara kubasabira umugisha, akigenda atandukanyijwe nabo, ngo ako kanya, muvuge ngo ako kanya, bagira umunezero, umunezero, umunezero. Ikimenyetso cy'uko Imana ikoze ibyo yagambiriye kandi muhawe umugisha ni umunezero mugiye kugira mwinshi. Tera haleluya, wakira umunezero. Umva, Imana ubwayo ivuganye natwe inashugurika. Iyo ubwayo igiye kwishugurikira icyo ivuze igisohoze. Ntuvuge ngo biturutse he se? Ugejeje iki gihe se ubundi uturutse he? Wihishe ute? Satani yarapfuye se? Abarozi bahawe pansiyo? Ikikugejeje iki gihe nicyo giye kukwinjiza mu byo Imana ivuze. Haleluya, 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 haleluya. Ngabasabira umugisha arambuye amaboko. Mu kanya abatambyi n'abahamagara bahagarare hano, bose bararambura amaboko. Haleluya, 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 haleluya. Ariko nyuma y'ibi Imana ndashaka kureba ibintu ugiye gukora. Vuga ngo uhereye kuri njye, nanjye uhereye kuri njye. Arambura amaboko ngo abaheshe umugisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko bagombaga gukomeza kuba mu isi, ngo baragiye bakomeza kwibera mu ngoro y'Imana, ngo kandi banezerewe bahimbaza Imana. Reka mbabwire, haleluya. Umugisha Imana igiye kubaha ntago uzabakura mu rusengero, ahubwo muzaguma mu rusengero muhimbaza Imana. Woo! Haleluya! Hari abahabwa umugisha bakagenda, ariko uwo ni umugisha uturutse ahantu tutazi. Ariko Imana umugisha itanze nonaha, muvuge ngo nonaha Imana ibatangarije. Bwira mugenzi ngo uzagumamo, Uzagumayo mu mashimwe, uzagumamo mu kuramya, uzagumayo. Muvuge ngo amina cyane. Kwihimbaza ntawe uzagutangayo, kuko ari Imana ibikoze, yanabirinze, iranabiporoteje, iranabisigasiye kugira ngo bikomeze kubihesha icyubahiro. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Ngo maze baragenda bajya mu nzu y'Imana, ngo bahorane amashimwe, bahorane umunezero mwinshi, ngo baramye bahimbaza Imana. Turaje tubihamishe kurambura ibiganza natwe nk'abatambyi uyu munsi, nabwe ngo mubaheshe umugisha wagitambye. Muvuge ngo wagitambye. Cyo nkundira umugisha wagitambye ujye uhindura n'amateka yabanje. Ako murakumvise se? Umugisha wagitambye ujye uhindura n'amateka yabanje. Erega so ntakwanga kwita nabi, akakwita Majune, Majune we, Magorwa, Masumbuko, Mateso. Amazina y'amateka Imana igiye kuyahindura, mugiye kwitwa amazina yandi mashya. Haleluya! Kandi Imana ibikore nk'uko yabigambiriye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Imana igutsindira ubwoba, Imana itangaje amahoro, Imana itsinda ubwoba ku buzima bwawe. Bigutera ubwoba bya kumanywa na nijoro, Uwiteka bitsinde. Ndabwira abari hafi n'abari kure babasha kumvira ijwi, Uwiteka aravuze ngo atanze amahoro. Uwiteka agutsindira ikigutera ubwoba rero, kandi itanze amahoro ifite imbaraga ku kiguteye ubwoba, kandi iragutsindira ubwo bwoba, kubera ko hari iby'iyi minsi n'ibihe turimo bitumye abantu bagira ubwoba bwo mu mutima. Imana yambwiye ngo amahoro itanze igiye gutuma ubwoba bwose bushira, byose ubibone ko mu Mana yawe byose bishoboka. Uzakomeza kubaho ne uhimbaza Imana, kandi ntacyo uzaba. Shira ubwoba, ushire n'amanga mu izina rya Yesu. Imana ibigutsindire, tsinda ubwoba bw'ibyo utekereza bikugendamo. Muvuge ngo mo. Umuntu yareba ibikuriho ariko ibikurimo ntabibone. Imana irahera kubikugendamo. Ibyo mu mahoro Imana itanze imbaraga zitsinda ibyo. Imbaraga z'umubisha wakugendagamo, imbaraga ze Imana irazicogoje, imenaguye imbaraga mbi zikugendamo zishaka kugamburuza umugambi w'Imana, ndetse uretse n'ibikugendamo n'ibikugendaho. Shira ubwoba, amahoro y'Imana natahe mu mutima wawe. Ibyo byombi, imbaraga z'Imana, umugisha w'Imana itanze, biratsinzwe ku buzima bwawe. Igutsindira icyaha kikwizingiraho vuba. Uri umunyamugisha, ntabwo uri uwo kuvuga nabi. Hinduka ubwire mugenzi wawe ngo uvuga neza cyangwa uvuga nabi. Haleluya, haleluya! Ongera umurebe mu maso ngo uvuga neza cyangwa uvuga nabi. Imana igutsindira imvugo mbi, Imana igutsindira isura mbi, Imana igutsindira ijisho ribi ureba, Imana iguhe kureba neza nk'umunyamugisha. Cya kikwizingira vuba ukavuga nabi, ugatukana, ukiramanta. Yanga Imana se ntibireba. Ijisho ry'Imana rirabona. Nta n'ahatoya waryihengeka, isho ry'Imana, nta n'ahatoya waryi. Ayiwe, jisho ry'Imana rirabona, rigasubira rikabibona, n'ahatoya waryihengeka, ayiwe. Ijisho ry'Imana rirabona, nta nato waryihengeka. 27, umurongo 27, twavuze ngo uko aba ariko batura ku Bisiraheli, nanjye nzabaha umugisha. Batambye, nimuze. Haleluya, haleluya! Mbwira mugenzi ngo uyu munsi ni umunyenga w'umubyeyi wacu. Haleluya! Uyu munsi yaba yabadodesheje, yabahaye umunyenga wo kubaha umugisha no kubaturaho neza. Kandi reka mbabwire, umwana w'umuntu yaguprometa ibyiza, bugacya mu gitondo atabishohoje, ariko ivuganye natwe ije kubisohoza. Muvuge ngo amina cyane. Ninde muntu ufite Bibiliya aho ngaho? Yesaya 48, umurongo 11. Aho ngaho kuba afite mikorofone mu baririmbyi, muhasome namwe. Yesaya 48, umurongo wa 11. Yesaya 48, umurongo wa 11. Yego. Ku bwanjye nzabyikorera. Umva, reka nkubwire, inshuti yanjye. Haleluya, haleluya, haleluya! Va ku byo utekereza, wibwira. Inzira z'Uwiteka zashyizweho, zatunganijwe, zagambiriwe, zigiye gusohoza ibyo. Ku bwayo izabyikorera. Ntuzirate ikindi, ntuzirate ubwenge, ntuzirate imiryango, ntuzirate ahantu Imana iciye inzira. Uzirate Imana ibikoze ku bwayo, ubwayo izabyikorera. Komeza. Nta cyatuma izina ryanjye ritukwa. Umva, reka nkubwire. Haleluya, haleluya, haleluya! Imana yacu iraseba, irasaza, ikorwa n'isoni, icika intege, amatora ayikuraho? Ku bwayo izabyikorera, nta n'ikizatuma izina ry'Uwiteka ritukwa. Hindukira umbwire mugenzi wawe, mubwire ngo urugambo rw'abadayimoni n'urwongorero rw'abadayimoni n'imigambi y'ababisha, ababoneka n'abataboneka, birarangiye ku buzima bwanjye. Itanze umugisha, icecekesheje ibyo byose. Konda hari icyo ikoze, niho ibyikoreye, nta n'icyatuma izina ryayo ritukwa. Haguruka mu mwanya wawe, haguruka. Mana igutsindira ikikwizingiraho vuba gusa, cyakuderuta, kikagukura muri iyi nzira Imana igushakamo, kikakunyuranya. Umwe yaravuze ngo icy'Imana yagambiriye ko izaguha, ntago mubisikana. Mwabyumvise? Haleluya! Mama Bishop, icyo Imana izaguha, pa hey! Bwira mugenzi ngo ngiye guhoberana n'iby'Imana ivuze byose, ngiye guhoberana n'iby'Imana ivuze byose. Ngiye guhoberana n'iby'Imana ivuzeho byose, ngiye guhoberana n'umugisha Imana impaye, ngiye guhoberana n'umugisha udasanzwe, ngiye guhoberana n'iby'Imana yagambiriye. Tera haleluya! Iby'Imana ivuze igiye kubyikorera, kandi iravuze ngo ntabwo muzabisikana, ahubwo muzahoberana ejo n'ejo bundi. Komera Imana amashyi menshi, ongera Imana amashyi menshi. Ayo yongera cyane n'ay'Imana. Hey! Nimuvuge ngo hey! Agahuru kadayimoni karahiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana. Ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana. Ayi, ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana nzima. Ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana. Ayiwe, kandi mwishime cyane, iyo Mana iravuze, ahubwo tubayeho ku Ahazaza hateye amatsiko. Hindukira ufata mugenzi wawe n'abashumba, muhindukire murebane, mufatanye ibiganza. Batuye akaririmbo kavuga ngo haleluya, haleluya, haleluya. Ubuzima buri imbere buteye amatsiko, uko buzaba kose tuzabusangira. Mbwira mugenzi ngo umugisha wawe ni wo wanjye. Ayiwe, mumbwirire ati umugisha wawe ni wo wanjye. Mubwira ngo nibimbanzaho nzagufasha gushima, nibikubanzaho nzagufasha gushima, nibibanza iwanjye uzamfasha gushima. Ku bwayo izabyikorera, nta n'ikizatuma izina ryayo ritukwa. Murambure ibiganza, murambure ibiganza, mwacuriye umugisha. Rero aba batambyi muhagarare mutandukanye cyane, mutandukanye kugira ngo wisanzure, wohereze umugisha kabisa. Muvuge ngo amina cyane. Umuntu ugiye guterura ibiremereye arabanza akitakuma. Niyo umuntu ugiye gusukuma ibiremereye aritonda akabisukuma kabisa. Nawe ugiye kubyakira ubyakire kabisa n'imbaraga zose n'ubwenge bwose n'umwuka ukurimo n'imbaraga zawe n'intekerezo, wakira umugisha w'Imana. Imana ihinduye amateka, Imana itwiciye abazimu. Oh, haleluya, haleluya, Imana ishimwe. Uzi imbaraga z'Imana ziri gukiza abantu muri iri teraniro? Ibintu birimo birahinduka, ndimo ndabyumva. Amatini mandesane kirebora toselevani grere ontemandezene grain grave asayine greve cesana seveni. Hari evaporation y'ibintu by'ibyuka, ndi kubona byevapora. Hari imbaraga mbi ziri kurekura. Iki bivuga, iki bivuga gusa, iki bivuga ibirere bine byarekuye. Muvuge ngo byarekuye. Igicu cy'umwijima cya rukokoma kirimo kirakweyurukaho, kirimo kiragenda. Mandisani kreva na kai besinda. Ejo mu gitondo hawe bazaze bakurebe, bazamenya icyo Imana yavuze ko yagishohoje. Kandi uzabihagararemo neza, uzagaruke mu nzu y'Imana ubwire abera muhimbaza Imana, kuko ibikoze niyo kuramywa, niyo guhimbazwa. Muvuge ngo amina cyane, mwongere muvuge ngo amina cyane, mwongere muvuge ngo amina cyane. Wari uzi ko hari ikintu bari bakuziho kigukorwaho, kikubaho, ukaba ukuntu bitewe n'imbaraga mbi z'umwijima? Icyo kintu ntikizasubira. Tangazo maalum kutoka mbinguni, ntabwo kizasubira, niko Uwiteka avuze, ntabwo kizasubira. Emahandi ma ndakumva nganza amababa, ntabwo kizongera. Niba ari n'umwuka mubi wakugendagaho, ugiye kunyuranwa nawo, kuko ugiye guhoberana n'umugisha. Hehe n'umuvumo, hehe n'amakuba n'ibyago, hehe no kongera gusuza umutima no kuvuma umunsi wavutseho. Oya, kubw'Uwiteka ubwe azabyikorera, nta n'ikizatuma izina ry'Uwiteka ritukwa. Rambura amaboko tubaheshe umugisha. Muzane mikorofone aho ngaho, muzane mikorofone nizere zo mu baririmbyi, muzizane, muzeze bano batambyi, bano bashumba. Bahereze mikorofone. Yego, hirya, hirya, hirya. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, mu izina rifite ubutware, Izina rya Yesu Kristo, izina ry'imbaraga, mu izina twaguse ijuru dukirizwamo, turatura umugisha buryo butanu twumvise izina ijambo ryawe. Uko ubivuze bahabwe umugisha, nibarindwe, banirwe umugisha, bamurikije amaso hawe mucyo mu ijuru barasa, igicucu umwijima cyerutse, ubaha amahoro. Temando kima siridani, tubatuyeho umugisha, turambuye ibiganza, tubaturaho umugisha ubwoko bwawe, umuhungu n'abakobwa. Ubwoko bwawe, abo wirongeye kubw'igisa cy'Igorogota, tubatuyeho umugisha, bahabwa umugisha. Umugisha nturindwe, umugisha ntuhoreho, umugisha ntukomezwe. Bahabwe amahoro mazima, bahabwe ubuzima buzima, bahabwe amashimwe, bahorane umugisha, bahorane amashimwe. Abosta ya silver, uko ubikwiriye urabikoze. Ijambo ryawe riratumwe ku bwawe, uzabyikorera. Nta kizatuma izina ryawe ritukwa, nta n'icyabitera, nta n'icyabishobora. Imigambi yawe yose uzayisohoza. Urakarama, Uwiteka Umwami Nyir'ibihe, urakarama, igitare cyishinzwe n'amahanga. Izina ryawe rishyirwe hejuru, imbaraga zawe zigaragare, uko kwiza kurambye gusoza ibyo. Tubahesheje umugisha nk'abatambyi, tubahesheje umugisha nk'abatambyi. Ntibakire uwo mugisha, ntibahindurirwe amateka, ntibashyirwe hejuru imyezi Lebanoni. N'igihugu cyacu cyose tugihesheje umugisha, igihugu cyacu cyose, abayobozi bahawe umugisha, uhereye kuri Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nahabwa umugisha wo kurama, ahabwa umugisha mu byo akora byose, ahabwa umugisha. Abamufasha umurimo bose bahabwa umugisha, inzego zose z'igihugu zihabwa umugisha. Kandi ukuboko kwiza gusohoza ibyo. Urakarama kuri Imana ihinduye amateka, urakoze kuri Imana ikoze ikintu gishya dayinima, kandi dushoje umugambi wawe. Urakoze, urakarama, tugukomeye amashyi, tugukomeye amashyi, tugukomeye amashyi, tugukomeye amashyi menshi. Twakira umugisha wawe, twakira ubutsinzi, twakira impinduka ku buzima, mu izina rya Kristo Umwami wacu, amen. Tera haleluya iya kabiri, haleluya iya gatatu, haleluya. Hobera mugenzi wawe ngo Uwiteka aguhe guhoberana n'iby'Imana.